ibyishimo biramutse bituruka mu mafaranga warinda upfa utishimye, kuko amafaranga ni imibare kandi imibare ntirangira. Bivuze ngo nta kigero cy'amafaranga gihari cyaguha umunezero. Umunezero uturuka muri wari wirebe uvuga ati nzagera kuri ibi, ndi umunyamugisha, ndi uwo gutsinda, navukiye kurwana, ndi indwanyi kandi itsinda. Imana iri mu ruhande rwanjye. Ntabwo wabayeho kubw'impanuka, wabayeho kubw'umugambi w'Imana. Ubwo uri kurira menya ko bitazahora gutyo uri mu marira. Ntagahora gahanze mu ijambo ryiza kandi ritoya ribihamya neza. Biragoye ntuzi munsi n'igihe bizahindukira, ariko menya ko nta gihoraho. Ibintu bihora bihinduka. Shima wibaho uganya. Icyo kintu kiri mu bintu bizatuma ubaho wishimye. Shima kuri kumwe n'umuryango wawe. Hari abandi bamaze kugera mu gihe cy'ubupfubyi. Hari abandi batazi ababyeyi babo. Hari abandi bari ku mihanda batarezwe. Wowe wakuriye mu muryango. Nubaho ushimira akana kariko kose ufite, uzabaho wishimye n'ubwo waba uri mu bukene. Nongeye kubasuhuza mwebwe mwese mu kubana natwe ku biganiro byacu bya buri munsi. Uwiteka nabanezeze. Abari muri Canada turabasuhuje, abari muri San Diego, abari muri Texas, abari muri Zanzibar, Zambia, Kigali, Rwanda, akaba ari naho duherereye. Imana nibanezeze ibaha umugisha. Mwebwe mwese mwakoze subscribe, tubasabiye imigisha aho muri hose, Uganda, Burundi, Congo, Tanzania, East Africa, South Africa, West Africa, aho hose tubasaba imigisha kandi tubaha ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi. Tuba mu buzima bwo kugira ngo duharanire kubaho twishimye. Target yacu cyangwa se content yacu cyangwa se mission yacu no kwita ku buzima bwo mutwe duharanira ko twishimye kugira ngo tugabanye impfu z'abiyahura n'abiyobozi b'ibiyobyabwenge. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe se ni gute umuntu ashobora kubaho yishimye adafite amafaranga cyangwa se ari mu bukene, mu buzima bugoye kandi akabaho yishimye. Ubuzima tubamo bwa buri munsi, iyo dukora tutaryama tugakora amasaha 28 ku yandi, amanywa nijoro tugakora nta kuruhuka, tukigomwa byinshi, no kugira ngo turebe ko hari icyo twakinjiza, tukaba kandi ubwonko butubwira ko neza nitubona amafaranga tuzabaho twishimye. Ariko se mu by'ukuri amafaranga atanga umunezero, atuma umuntu abaho yishimye se? Nemera ko amafaranga ashobora gutuma ubaho mu buzima bwiza, ariko ubuzima bwiza bwose ntibivuze ko burimo ibyishimo, ntibivuze ko burimo umunezero. Tugiye kurebera hamwe ibintu byatuma ubaho wishimye, nubwo muri iki kiganiro turabaha link igaragaza ibindi bintu byatuma ubaho wishimye, hariho binahura no muri Bibiliya, icyo Bibiliya bivugaho. Ni ikiganiro nakoze ariko hejuru y'ibintu ngiye kubaganiriza ni ibyo twasomye ku rubuga rwa www.happinesson.com. Ibintu bigera kuri 15 ariko twababwiramo bimwe by'ingenzi bigera nko ku 10 byatuma ubaho wishimye n'ubwo waba uri mu bukene. Ariko hejuru y'ibyo byose, ikiruta byose kandi tunafite experience, dufite ubunararibonye, kubaho wishimye, umunezero wa nyawo uturuka muri wowe kandi muri wowe ni kiba kikurimo. Ni Kristo uba warakugezemo, ni utanga umunezero w'iteka ryose. Mbifurije kwakira Yesu Kristo akabaha umunezero w'iteka. Bibiliya iravuga iti nta mahoro yuzuye twabona tukiri muri ino si, ariko ufite Kristo afite amahoro, afite ubugingo. Reka turebere hamwe ibyo bintu byatuma ubaho wishimye. Icyambere ni ugushimira buri kintu cyose ufite. Shima mu byo ufite. Ufite ubuzima, shima. Uyu munsi ubonye ibiryo, shima. Mu mafaranga make ufite, shima. Uri muzima, hari abandi bari mu bitaro, hari abandi batizo ngingo. Shima wibaho uganya. Icyo kintu kiri mu bintu bizatuma ubaho wishimye. Shima kuri kumwe n'umuryango wawe. Hari abandi bamaze kugera mu gihe cy'ubupfubyi. Hari abandi batazi ababyeyi babo. Hari abandi bari ku mihanda batarezwe. Wowe wakuriye mu muryango. Nubaho ushimira akana kariko kose ufite, uzabaho wishimye n'ubwo waba uri mu bukene. Icya kabiri ukwiriye kuba witaho cyane, menya ko igihe urimo kidahoraho. Ibintu birahinduka. Njya mbwira abantu ngo uyu munsi ntahaca ariko ejo sahaca. Imbogamizi ntago zizahoraho urimo. Menya ko hajya biye byiza. Bibiliya yatubwiye ngo ari igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka. Nubwo uri kurira menya ko bitazahora gutyo uri mu marira.
ntagahora gahanze mu ijambo ryiza kandi ritoya ribihamya neza. Biragoye ntuzi munsi n'igihe bizahindukira, ariko menya ko nta gihoraho, ibintu bihora bihinduka. Icya gatatu gishobora kugufasha kubaho wishimye: kwiyitaho. Imenyereze kwiyitaho, ufata akanya uruhuke, wiheranwa n'akazi gusa. Ntago gukora amasaha 28 utaruhuka, utaryama ngo usinzire aribyo bizatuma ukira cyangwa ukabona uwo munezero. Umubiri wawe unaniwe ukeneye kuruhuka. Kuki Imana yizemo ko habaho amanywa n'ijoro? Buri kintu gifite igihe cyacyo. Imenyereze kwiyitaho, utembere ujya aho abandi bari. Icya kane ni ukwizera. Izere wowe ubwawe, wivuga ngo ntacyo nshoboye, ntacyo nzigezaho. Vuga kuri intwari, fata miriwari wirebe, uvuga ati nzagera kuri ibi, ndi umunyamugisha, ndi uwo gutsinda, navukiye kurwana, ndi indwanyi kandi itsinda. Imana iri mu ruhande rwanjye, ntago wabayeho kubw'impanuka, wabayeho kubw'umugambi w'Imana. Yizere wowe ubwawe. Cya gatanu, ukwiye kuba ureba ibitabo birimo amagambo agukomeza, agusubizamo intege. Ahangaha igitabo kiyoboye mu bindi mu bikomeza umuntu ni Bibiliya, ijambo ry'Imana. Hari n'ibindi by'abandi bafilozofe n'abandi bantu bagiye batandukanye bitewe n'ubunararibonye bafite. Ibyo nabyo bibonye wabisoma bikagusubizamo imbaraga. Yewe na filime zirafasha, yewe n'indirimbo zirafasha, zigusubizamo imbaraga. Icya gatanu ni ugufasha abandi. Icya gatandatu nako ni ugufasha abandi. Kubaho ufasha. Bivuga ngo ntawe wafasha, buri muntu aba afite undi uri munsi ye. Hasi y'umukene hari undi mukene, hejuru y'umukire hari undi mukire. Ntawubura uwo afite icyo arusha. Ndeba uwo ufite icyo urusha ugira icyo umufashisha. Kandi nta bufasha buto upfa kuba ubutanganye umutima ukunze, umutima w'urukundo. Gufasha bitanga amahoro y'umutima. Icya karindwi, jya mu bikorwa wumva ukunze. Niba ari ugukina football, niba ari ugucuranga gitari, niba ari ukureba filime, niba ari ugutembera. Ushobora kuba udafite amafaranga yo kujya muri za parike n'ahandi hantu bishyura kugira ngo hatemberere. Ushobora gushyira mu dukweto twawe ukagenda utembera mu muhanda. Uko ugenda hari byinshi bigenda bikwigisha kandi kumva mu mutwe uraruhutse. Icya munani, ugomba kuba ufite amagambo wowe ubwawe wiyaturaho y'ubutsinzi, yo kumva ko hari icyo uzageraho, urashoboye, uri indwanyi, uri umunyamugisha. Icya cyenda, ihuze cyangwa se bahamwe, gendana n'abantu bagira amagambo agukomeza, amagambo agusubizamo imbaraga, amagambo ataray'urucantege, amagambo akubwira ati ibi birashoboka, komerezaho, uzabigeraho. Tujya tugira abantu baduca intege muri ubu buzima, kuba ati wowe ibyo ubikoze nkande se uzagera kuki? Ninde w'iwanyu se wabigezeho? Abo bantu bagendere kure. Iyegereze cyangwa ugendane n'abantu bagusubizamo imbaraga, bizakunda. Imana iri kumwe nawe, uzabigeraho. Ibyo bintu bizatuma ubaho wishimye, bigusubizemo imbaraga. Ntago amafaranga atanga ibyishimo, cyo kuratanga kuba wagura icyo ukeneye cyose, ukaba no mu buzima bwitwa ngo ni bwiza. Ariko ubuzima iyo uguze moto ukenera imodoka, ugura imodoka ugakenera iya kabiri, wamara kuzizeye ugakenera n'indege. Ubuzima rero bw'amafaranga, ibyishimo biramutse bituruka mu mafaranga, warinda upfa utishimye, kuko amafaranga ni imibare kandi imibare ntirangira. Bivuze ngo nta kigero cy'amafaranga gihari cyaguha umunezero. Umunezero uturuka muri wowe ubwawe. Icya 10 rero aricyo tugiye no gusorezaho, stay active. Kora umubiri wawe ukoresha. Koresha imirimo y'amaboko, ukoreshe siporo. Kuko ntago abakene bose bakora imirimo y'amaboko. N'umuntu ukennye kandi adakora imirimo y'amaboko.
kandi imirimo y'amaboko ni ingenzi buriya. Koresha siporo, igihaha cyawe gikore, ubwonko bwakira oxygene, ubwonko butekereza bukenera oxygene cyane. Iyo bwamaze kubona oxygene kuko wakoze imirimo y'amaboko, wakoze iyo siporo, butanga komande neza mu bice by'umubiri. Umubiri wawe nawe rero waba warambutse wakoze iyo siporo, amaraso atembera neza, ukabanguka bigatumanaho, ukumva uguwe neza. Reka nongereho akandi gashinguracumu, gendana n'abantu wumva ukunze, abantu bakwakira neza, abantu bagusubizamo imbaraga. Reka dusoreze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ahangaha, tuzasubira n'akagaruka. Imana ibarinde, dupfundikizaho yuko umunezero nyakuri uturuka kuri Yesu Kristo, niwe utubikiye ubugingo bw'iteka ryose. Nta handi wakura umunezero wa nyawo hejuru y'ibi byose tuvuze, ni ukuba mu bwami bw'Uwiteka umwami Imana isumba byose. Yego, ikindi kirenzeho kwakira kunyurwa, ukanyurwa n'uwuriwe, ukanyurwa n'ubuzima urimo. Imana ibarinde, tuzasubira n'akagaruka. Mwebwe mwabonye ikiganiro ubwa mbere ukabona ari sawa, ushobora gukanda subscribe ukadushyigikira. Imana ibarinde, tuzasubira n'akagaruka Imana nibishaka. Peace, amahoro ku miryango yanyu n'igihugu cyacu.